biragoye gukunda umuntu utakwitayeho ubu meze nk'umuntu utazi inzira nyuramo uramubona ukavuga cyane ngo akwiteho rimwe na rimwe n'ibyo uvuka bikanyurana nyamara iyo tuvukana mba nshaka tujye kure ariko wowe mbona ubu utanyitayeho nicyo utabona ko mbikwereka igihe turi kumwe imivugire yanjye imikorere yanjye ni wowe wigatamo nicyo utabona nicyo utabona KigaliHit.com hari ubwo nsanga ndimo mbara nabi niyemeza kubivamo ariko iyo ngukubise amaso ndabyibagirwa iyo nsekeye niba ntaho bizagera ku cyumba ari yo ndoro ugatuma nguma kwizera ko rimwe bizashoboka nyamara iyo tuvugana mbacaka tujye kure ariko wowe mbona ubu utanyitayeho nicyo utabona ko mbikwereka igihe turi kumwe imivugire yanjye imikorere yanjye ni wowe wigatamo nicyo utabona ko mbikwereka igihe turi kumwe imivugire yanjye imikorere yanjye ni wowe wigatamo nicyo utabona nicyo utabona nicyo utabona ko mbikwereka igihe turi kumwe Need to tell me.